we. Gukubitwa n'amagambo, Yewe Uwiteka indwara we. zigakira, Baba, Baba. indwara y'ibibazo bigashira. Uwiteka we. Aravuga ati Turakwinginze, twishimishije, utwishimishirize. Utwishimire. Tusohokere Imana. Twishimire. Ni bwacu. Ibyishimo. Hari icyo tugusabye. Mana, Bingana. bingana Igihe. twababayemo, twaruhiyemo, Bashaka kwishimira ibyishimo. Hari abantu bashaka Imana yabatabara ikabishimisha ibyishimo. Buri wese mu rwe ruhande. Bakaba ikabishima ibyishimo bingana n'igihe bahuye n'intambara, n'igihe wahuriyemo nabwo n'uburwayi. Imana itwishime. Imana itwishimishirize. Ndetse twishimisha ibyishimo bingana n'igihe twababariye, n'imyaka bingana n'igihe twababayemo. twahuriye n'intambara, bingana n'igihe Ituzanire ibyo byishimo. Imyaka y'ubukene. Uwiteka we. Hano mwavuze ngo amen. Amen, amen. Turi kumwe mwazamure cyane, haleluya. Haleluya, haleluya. Ntabwo Imana ijya iterwa inzira. Ntibibaho. Ntabwo Imana, reka nkubwire akantu. Karame, karame. Haleluya. Amen. Imana yajyaga ibwira ko izagirira neza. Ikabivuga. Umuboss yampamagara ngo nze dusengane, nkumva ntiwibucishemo. Ukagira ngo niho ubutabazi nabagize buri. Akarugiye ntashye n'amaguru, Yo. atampaye n'ayo gutega. Kandi wasenganye n'umuboss. Kandi twasenganye Imana n'umuboss. utwishimire. Ariko Imana irambwira ngo mwana wawe, Yego. nzakugirira neza. Nzagutaba ra nzakugaburira. Ra, haleluya. Mwavuze ngo amina. Amen, amen. Mwavuze ngo amina. Amen, amen. Imana irashoboye. Irashoboye. Imana icirwa iki? Inzira. Imana ijya ibyikorera. Kwishimisha ibyishimo bingana n'igihe wababariye. Igihe nababariye. Igihe wababariye, Niko igihe bikwifurije. wahanganiye, Niko igihe bigusabiye. wakubitiwe, igihe wakuriye n'ubukene, Imana ikwishimisha ibyishimo bingana n'igihe wagize gute? Wababariyemo. Ntabwo ndi burenganzira. Rwose tunasoza. Ntabwo ndenga. Dusigaza ko mu kanya. Twarababaye bihagije. Kabisa. Twaravuzwe bihagije. Ahubwo abanyeshuri dusenga. Twarahombye bihagije. Uguze udufaranga nk'abandi Ariko bantu. ntabwo ubona. Wageze mu itsinda nk'abandi biranga. Ariko byaranze. Barayaguhaye urahomba. Ariko Yesu we. None usigaye ukaniye. Ariko Yesu we. Reka nkubwire. Ariko Yesu we. Bararwaye, abandi baragukeneye kunda, none byaranze, ariko aka kanya, Aka kanya, Imana ikwishimisha ibyishimo ibyishimo bingana n'iminsi wababariyemo.